gukurikirana igice cya 10 cy'umukino ubumenyi bwuzuye ubujiji. Ikinamico baho nizigamije gushishikariza imiryango kuboneza urubyaro, kurwanya inda ziterwa abangavu, kwigisha ubuzima bw'imyororokere ndetse no kudatererana abangavu bahohoteye bagaterwa inda. Yo, ntamenya koko nibwira umugenzi. Nimukurikira umukino. Mama, ibyo mbwira byose ntabyo nkora pe. Ibyo fungiye niwe wabiteye. Nta gihe na kimwe kandi urabizi nta gihe nawe mubwiraga. Nose Sandrine mwana wanjye, uragira ngo papa wawe bazamukatire burundu hejuru yawe? Ubundi wambwiye umuvuna muhita gutenda nyiramana nkakoreka icyo mukorera. Nawe nzavuga kandi kizaba kizabi. Uzi ko anga papa wawe koko? Wese yarankonze. Iyo yita ku muryango we, ibingibi byose babyarambayeho. None se ko bitasubira inyuma mwana wanjye? Ubwo yabonye bamuhagurukiye. Wenda zisubiraho. Mugirira ibambe Sandrine. Wenda aho ngaho urabyumvisha. Yewe ndeka. Mama ndeka pe. Ndeka niryamira ubundi sinshaka no kongera kumva izo nkuru. Ariko bibagiye kare wakubyaye Sandrine. Kuba yarambyaye ni kimwe no kuba ataranyitayeho kandi ni ikindi. Ariko Sandrine ntabwo twakureze. Uburere buruta ubuvuke mama, ndeka. Nyamara ushaka wanyumva Sandrine mwana wanjye. Mwarandeze. Uzi ko sawa yayirwaga kwirahira nguze ubwenge nkawe. Umusaruro w'uburere bwanyu sisi mubona. Ariko ubuzwa n'iki se ubundi kubivuga? Mwana we, ko yabivugaga n'ubundi bakamugurira inzoga. Hari ikindi ugira ngo cyabimuvugishaga? Sandrine mwana wanjye. Napfukamye ngusabye imbabazi. Oya mama wipfukama. Wipfukama. Ntitwakwitayeho uko bikwiriye pe. Ibyo wakoze watabaraga ubuzima bwanjye. Aricyo cyatumye ufata umwanzuro wo gucuruza ubuzima bwawe. Kubera ko papa wawe yari yarantereranye. Ariko ibyo byose birenzeho mubabarire. Ubuse byagushimisha kumva papa wawe bamufunze? Mama winere impuwe. Kandi mbabarira pe ngiye kugusiga ahangaha nimba wahisemo gukomeza upfukamye. Mama mureka agende yige. Wenda yazava yize byinshi bagatoya nawe akabajyana kwiga. Ubu ngubu niyo byatumye ncikiriza amashuri. Fata neza washinze kandi uzi ngo nasenze. Kandi gara ngenda kureka nuko meza kwigira gutyo. Uribuka wa mugabo mwararanye jari? Ubundi uriya yari uwanjye sinzi ukuntu wamuntwaye. Ariko gara urahinda. Uriya mugabo yaravuye mu rugo twavuganye. None ngo yari uwawe. None erega nagutanze mu gakino sha mwana. Niyo mpamvu ugomba kureka nkajya nkugenera wagapete. Yewe. Ariko wagiye ugenda neza gara. Reba nkubamanura yaciye. Nguri muzima da. Herere sha kandi uzi ngo ngiyewe hari icyo mbaye. Sinjyamba barawakana. Nukuri fure. Ejo nibwo uzabyumva uri muri hangover. Uriya muntu nagarirwe mara. Kana niyo mbwa shayita kigura n'inzoga. Ikizi no gutera inda gusa. Uhize ngo kigara ninge wavugaga cyangwa nundi? None ninde wondirwe atari wowe. Ahubwo umenye ko kuba kabati tsoberambiwe none turabivuga. Rwema niwe wateye. Ariko rwe niba nta kintu kitumariye urumva igisigaye ari iki koko? Nuzi ko umuntu afite icyaka avugishwa. Ariko so bari koko umufite icyaka. Ko mbona mwahembutse ahubwo wagira ngo mwabaye ibyatsi. Mbe byatsi se hari zo wanguriye. Ahubwo turagurumana icyaka n'icyose Rwema.
sha ndumiwe noneho kabisa kubona abana nkamwe mwasinze. Uzi ko muzatuma ababyeyi banyu babafunga? babafungira iki se kabwo bazafunga badutera inda? Umva oya reka kandi ubwo wasanga ari byo mugenda mukwiza aho muca hose mu nzira hose mugenda mubivuga. tutabivuga ahubwo nutadutamo ndumva bigomba kurara bimenyekanye kandi umuntu wa mbere wo kubimenya ni umugore wawe. ngo ukigara uramenye mwakira aya mafaranga kandi muhite mutega moto muhite mwirukanka mutahe ngo dutaha cyangwa dusubira mu kabari. yagora ko mbona izo mwanyoye zihagije mwabana mwe mwatahe mukajya kuryama kwere ko bwije. shyereka nimbuza kuturaza ahubwo duherekeze tujye gusangira. Ikiza rero reka mbaherekeze ariko ntimuzi ko muri abanyeshuri kuwa mbere ni ishuri mugende mujye gusubira mu masomo. ahubwo zona twigendere gara. Muraho neza nizere ko mwese mumeze neza. tumeze neza mubyeyi. Ni byiza ko mumeze neza. Ubu ngubu rero tugiye kuganira kugira ngo turebe ibibazo mugiye mufite bigiye bitandukanye ariko nibyo murajya mugenda munsubiza. Muyobozi se nta kibazo dufite uretse ko numva nyine mfite ubwoba pe. Ntimugire ubwoba. ubwoba bw'iki se harerima? Ntimugire ubwoba ndi umuntu nkamwe turagenda tuganira n'ibibazo mbabaza mukaza kunsubiza. nta kibazo rwose tubaze. Muratangira mumbwira umwirondoro wanyu. Njyewe nitwa Nyiramana. Ngeze ntanzi ntamaranye iminsi ni Harerimana. Muhumure ibyo mbabaza bishingiye ku myirondoro yanyu gusa. Yewe tubaze tugusubize nta kibazo. Mugabo niwe witwa Harerimana Dominique ufite imyaka 27 washyingiranywe na Nyiramana Vestina mukaba mufite abana bagera ku 8 bose. Uwo ni ngewe ariko nkaba ndengana. Kurengana utese kandi Nyiramana ibyo mvuze haruguru uremera ko ari byo? Ni njyewe pe. ahubwo se mwatumenye gute? Turakomeza tuganire. Harerimana uremera ko abo bana bose mufite batiga ndetse no wa wundi rwose uwo nabonye bari kugenda bavugaho mu minsi ishize ko ari mu rugo kubera ibibazo byo mu muryango birimo hagati? Uremera kandi ko buryo ukoresha n'ibiyobyabwenge harimo inzoga ndetse n'itabi n'urumogi birirwa bitumagura? Ibyo byose rero akaba ari byo n'ubundi bituma ugiye duhura n'ibibazo bituma ugaruka ahangaha bituma utanita no ku muryango wawe. Izo si ingaruka zawe rwose. ahubwo se muyo ko numva byabaye byinshi amasaha yo kwihagarika ntaragerara. Humura ibyo byose nibyo nari nkeneye kunsubiza kuko izo ni ingaruka z'amafuti yawe n'uburyo uri kugenda witwara. Muyobo reka no ndumiwe. Harerima munuru mujura rutumura ndarigushije we Mana ishobora byose. Oya rega Nyirama niba mbeshyire ngo nawe ubyemere ujye umenya ko inzara nayo yica nk'urumogi rwose uranabihakana. ntarwo njya nkwa rwose. Urumva ko byose n'ubundi uza ugenda ubyiyemerera. Nabyanditse ahantu nabifashe n'amajwi igihe twaganiraga. Nizere ko rero n'ubundi utazabihakana n'umugore wawe Nyiramana yabyiyumviraga rwose. Kandi ibyo ngibyo ese waba wari uzi ko bihanwa n'amategeko yo mu Rwanda? Nibagiwe ko nabikubwiye. Ibyo nabyo ndabyumva kandi ndabizi ariko muci inkoni zamba rwose. Reka turebe icyo amategeko akora kubera ko rwose ibintu biri kugenda bikugaragaraho ni ibintu bikomeye cyane wa mugabo we. Hoya sinazasubira rwose muramutse mu. Niba aranyweye n'itabi mu mugumane. Ndabamufite da amategeko rwose. Ntacyo ngigukeneye ko nta mugabo w'iyobyabwenge ntacyo bazatoza abana bawe.
dusengira komeye n'Imana itabura guseruka n'Imana yumva amasengesho iyo Mana dusengira komeye. Ese mama ko wishimye bidasanzwe wabaye iki? Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye umuriro w'ijuru ndimo sigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe kuri. Haleluya. Mama wabaye iki ko mbona udashaka kuvuga? Sigaho wintera ubwoba. Ubwoba bw'iki mwana wanjye? None se mama umeze neza ko mbona wishimye bidasanzwe? Ntibisanzwe nk'uko bivuze mwana wanjye. Ubu se mbiherehe koko? Mama nawe uransetsa mbwira disi winyicisha amatsiko. Yewe nanjye mfite amatsiko yo kubikubwira pe. Ubu se mbikubwira imbere ya papa wawe? Mama urumva ndategereza igihe ari butahire? Fata telefone tumuhamagare. Ariko wamugana wamuhamagara ko ashobora kuza inkuru itagishyushye. Ahubwo se ya telefone yawe iri he tumuhamagare mama? Reba muri icyo gikapu nzanye ngamuhamagara ahubwo twumve. Oya reka muhamagare. Soko atayitorara? Amakuru gasa. Papa Ko mpamagaye amasaha byagenze bitera na buhoro. iyi ni ubuhoro papa. Sheri. Habaye iki? Sheri ni ubuhoro fora ngiye kukubwira ngo iki? Habaye iki ko numva wishimye bidasanzwe mu magasa? Nese ntuzi ko nari nagiye kwa muganga. Ibyo twatekerezaga nasanze ari by'ijana ku ijana ubu ndatwite. Wow, ni byiza kabisa. Oh mama mbega byiza. None se mama ni umuhungu cyangwa ni umukobwa? None se rwe ko numva bitagushimishije? None se uragira ngo mere nkawe reka tuze kubyishimira nyine nyimvuye mu kazi ngeze mu rugo. Okay, wihute. Ariko se Sandri, iyo ubona muganga yemeye kwigomwa akazi ke akaza kukureba ubona harimo urwango koko? Wenda ntabwo ari urwango mujyana, ariko sinababwira uwanteye inda. Sandri nyumva neza, ntabwo naje hano ngamije gufungishwa guteye inda, ahubwo nuko nshaka kwita ku buzima bwawe n'ubwo mwana utwite. Icyambere giteye inkeke nuko utigeze unajyana nawe kwipimisha. Niba kwizeza kugufasha kuki mutajyanye kwipimisha? Erega kwa muganga bari kumwororeza ngo nayanteye inda kandi ntabwo yigeze amfata ku ngufu. Ikindi kandi Sandri, niba haranze kuguherekeza ibyo yaba guha byose no kugira ngo ukomeze umuhishire. Numara kubyara ntuzongera kumubona. Nongere nkubaze, uhanze kuguherekeza azaza kwandikisha umwana? Urumva umwana azavuka atagira se? Nibyo muramubwira. Byumvikane ko natamwandikisha ise w'umwana azaba papa wawe. Papa se, aba papa w'umwana se wanjye ubwo nabambyaranye nawe? Niko byagenda. Ngaho ibaze nyine papa wawe yanditswe nka se w'umwana kandi se w'umwana hari waranze kumuvuga. Ko mutangiye kuntera ubwoba se rwandi muga? Ntabwo ari ukugutera ubwoba Sandri, ahubwo ni kugira ngo umwana azavuke afite se uzwi. Ikibazo rega nuko namubabwira mukamufunga kandi ari we uzanyitaho. Kireka wenda nimwemera kongirira ibanga ntimuzamujyane mu buyobozi.
icyo dushaka ni se w'umwana wawe kandi humura tuzakugirira ibanga. tubwire Sandrine, urumva kuko twafungisha papa w'umwana byaba ari ukubuza umwana uburenganzira bwe? basi nukuri mumbabarire ntimuzamufungishe sibyo, mujyana ngiye kubizera nawe muganga, mumbabarire nukuri ntimuzamufungishe cyane rwose, jya mbere. ntimuzamufungishe, wanenda ni papa Gasaro. Papa Gasaro? Rwema? Tumvikana. Iki gice mumaze kumva cyanditswe n'itsinda Fasaco. Umutoza w'abakinnyi ni Gendahayo Vincent, naho wafashe amajwi ni Jean Baptiste Nshimiyimana. Tubashimiye ko mwakurikiye umukino, nimugire ijoro ryiza.